Haleluya. Imana mwishurwa mu bisa igize neza kuzaba Imana twakire ubuzima manita n'abakoresha dusuhuze. Haleluya. Twabakire mu izina rya Yesu Kristo. Amen. By'umwihariko kumwe n'umushumba wacu reka igire hejuru nawe dusuhuze tumwakire. Haleluya. Twabakire mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Igire hejuru nawe ikaze mu Imana. Turakaza neza bene data. Amen. Turabishimiye kandi turabakunda. Amen. Twabukanye twifuzanye tukaza mu Imana. Iteka yarakoze. Yakoze imbaraga nyinshi kandi turemereye cyane. Yesu yarabaye umwami mwiza agira neza. Haleluya, haleluya. Nshimira Imana ko turi mu kwezi kwa mbere turacyari mu gihe cy'amashimwe. Umwami wacu Yesu Kristo yarakoze. Turi ku munsi wa 16 uyu mwaka ubundi wa 2005 mu rugo Imana ukomeye. Umwami wacu Yesu Kristo akomeje kutubwira kugira ngo twinjire mu mashimwe dushimira Imana icyo umwami wacu Yesu Kristo ari hakora.
Imana yahamagaye buriya kwambara neza ivugabutumwa iyo wambaye neza ivugabutumwa ushobora kugenda neza kuko ni byiza kwihesha agaciro n'umukozi w'Imana w'Imana. Reka tuba tuvuga tumwe wese abamugisha Yesu abamugisha mu izina rya Yesu tubiriye neza kandi bambaye neza ukomerezaho icyo umuntu abiba nicyo azasarura. Tangazo rya mbere Yesu ni umwami. Tangazo nuko uyu munsi ni kuwa kane hano abakristo birirwamo basenga Imana basaba Imana imbaraga basengera n'ibyifuzo bitandukanye. Buri wese ufite akanya saa 3 amateraniro abatangiye bagasoza saa 10 baboneka yaza kwirirwa amasengesho. Ikindi mbibutsa nuko niba turera akomeje kandi dukomeje tunezerewe imbere y'Imana turacyari mu ntangiriro z'umwaka wa 2025. Ndagira ngo mbibutse yuko muri cya cyumweru tuzatangira kuwa mbere harimo amasengesho yo gusenga Imana dusaba Imana imbaraga muri uyu mwaka wa 2025. Saba ari amasengesho yo gutangira umwaka. Amasengesho meza ayo twasenze dusoza umwaka. Imana igira umurongo igira uburyo dukwiriye kubaho muri uyu mwaka tuwinjiramo. Ariko noneho aya masengesho yateguwe y'iminsi 2 ni amasengesho dusaba Imana imbaraga. Ibintu biracyari bibisi birakara biracyarya bonani na Noheli. Iyo barebye mu maso mbona mukijya kugifuti. Rero dukwiye gusenga Imana kugira Imana imbaraga nibura binacogora udacogora na Haleluya. Tuzasenga amasengesho ni kuwa gatatu no kuwa kane. Kuwa gatatu tugira amateraniro y'umugoroba uzayazamo noneho tuyasoza ayo materaniro y'umugoroba kuwa gatatu. Ubundi duhite dusenga Imana amasaha 3. Ushobora gukerererwa ukazasanga turashoboye kandi twabahamagariye abakozi b'Imana ko twasozanyije umwaka bazaba bahari. Tuzaba dusengana nabo. Hari n'abandi twashatse nabo tuzaba kumwe nabo. Azaba ari amasengesho yo kuyoboza Imana inzira y'umwaka twawinjiyemo kwezi kwa mbere tukaba dushoboje ukwa kabiri kwa gatatu kwa kane kwa gatanu kwa gatatu kwa karindwi ukwa 10 azaba n'izuba ntayo bimeze. Haleluya. Abanyamasengesho n'abarokore bakwiye gusenga Imana bakamenya imbere yabo uko hameze. Imana mwinshi duhamugisha mu izina rya Yesu. Tugiye kwakira ijambo ry'Imana umushumba wacu Karekezi. Turagira ngo twese tugire hejuru dusenga Imana kugira ngo atugezeho ijambo ry'Imana tahuke twigire umuyobozi w'abanyita amusengera Imana kugira ngo atuganirize ijambo.
Haleluya. Haleluya. Bakutse ubwoko bw'Imana. Ndashima Imana nanjye muri izi ntangiriro z'umwaka kwigiriye icyizere kimbera ko nshobora guhagarara imbere y'ubwoko bw'Imana ngo dusangire ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Dusangira mu Efeso 6:12 urupapuro rw'ijana rushya. Abefeso 6:12 niho tugiye kuganira amagambo y'Imana, amagambo tuzi dukunda kuvuga, dukunda kumva, ariko Imana yacu ntabwo byari bisanzwe. Ihora ibihindura bishya, ihora ibivugurura, ihora biryoshye, nitwigishe iyo twayihaye umwanya. Imana itugirire neza kandi badusengeye, reka tujyane. Abefeso 6:12 twavuze ngo urupapuro 198. Reka dusome. Nuko rero mutware intwaro z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwesa inkweto nizo butumwa bwiza bw'amahoro bwiteguza, kandi kigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi y'abantu yose yaka umuriro. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe. Amagambo numvise ko twayaganira avuga ku ntwaro z'Imana abizera bateganijwe gukoresha. Izi ntwaro z'Imana umuntu iyo ari ku rugamba agomba kugira intwaro arwanisha, kandi urugamba kugira ngo uzarutsinde umusirikare agomba kugira intwaro, agatinyuka akagira ubutwari, kandi muri ubwo butwari bugaterwa no kuyumvira umuyobozi w'urugamba. Imana itugiriye neza rero. Hano muri aya magambo dusomye, ntabwo nsomye byinshi mu gipfu, ariko dusomye n'amagambo abaririmbyi bacu bakorera Shalom bajya bavuga ngo Satani tuzamunesheje iki? Gusenga, gukiranuka no gusoma ijambo ry'Imana. Amina. Basanga mu kwizera, gukiranuka n'ukuri ariyo jambo ry'Imana. Gusenga niko buzima bw'umuntu w'Imana. Imana itugire neza. Mu gitabo cya Yobu 7:1 haravuga ngo umuntu akiri mu isi aba afashe igihe mu ntambara. Umuntu ageze mu isi, umwana iyo avutse aba atangiye urugamba. Iyi ni isi y'intambara. Umuntu wese uri mu isi aba afashe igihe mu ntambara. Hari izigaragara n'izitagaragara, kandi izitagaragara zo zikomeye kuko abazitera ni abakomeye kandi barwana uburyo buhishe. Niyo mpamvu bisaba ziriya ntwaro zidasanzwe. Hari intambara zirwanwa mu buryo tutareba, hari urugamba tutarebesha amaso. Niyo mpamvu hagomba intwaro zidafatika, izindi tudafite. Imana itugire neza. Mu gushima nanjye muri uyu mwaka simba naraburangije kuko mu kwa 11 twafataga urugendo nababwiyeho, kandi mukadushyigikira. Wasenze Imana bamwe ni ukubibutsa Imana biraza ngo uburwayi butunguranye mbukuyeho. Nabibabwiyeho ukuntu madamu yafashwe n'uburwayi bukomeye cyane, yakira amaraso, gakorora gato gakira amaraso bitunguranye bitazi, kandi byahawe guhagarika n'amasengesho n'ibintu bitoroshye. Amaraso havuye kagwaye mu bihaha, hagari mu gifu, ariko bigenda gutyo. Ariko nyuma mpoza akagendo n'iburasirazuba, webwe ko imodoka yahagaze, ngeze inyuma yaho mpanuka ku mukingo wa metero munsi yawo, gatembagara hepfo. Sinikubite ku mabuye, sinikubite ku biti, ngasa nk'uvunitse akaguru. Ariko muri icyo gihe tubwirwa n'Imana yari yavuze ngo kuvunika akaguru ntabwo birimo. Kuvunika akaguru ntabwo birimo. Haleluya. Satani yari yapanze imipango kuri gihe n'umufasha wawe. Ni ukuvuga ngo muri izo mpera z'umwaka Satani yari yapanze, ariko y'Imana
imirire y'amara dusenga irihari. Haleluya. Kuba hafi yayo, iyo tubaye hafi yayo ntacyo dutinya. Niyo ituma twavuze ngo nta bwoba. Imana rero itugirira neza, urumva ibyo byose byahari byari byaguteganirijwe n'ibyo byari byarateganirijwe. Kandi n'ubyumva uri kose yenda kuvuga kirenga 70 ntabwo imyaka mike waduka ku kilometero 2 kuza munsi yawo ugatembagara hepfo hari ahantu gacuri ntabwo byari ibintu byoroshye, ariko mpava nubwo nyine akagize ikibazo ariko ntabwo ari cyane cyagenda. Rero nyine Imana yacu irahari, hari intwaro zisabwa kugira ngo tube twitwaje, kuko hari urugamba tuterebesha amaso. Hari abatware, hari abashinyabushobozi badupangira, kandi niba dupangira kugira ngo tubashe gupanguka nuko tuba dufite intwaro zo kurwanisha urugamba. Haleluya. Imana itugirire neza. Turaganira ku myitwarire n'ingaruka ku bantu bari mu ntambara badafite intwaro zo kurwanisha. Gutsindwa kwabo bikaba byoroshye cyane. Iyo udafite intwaro uri ku rugamba, gutsindwa biroroha kandi kurwanisha nyine. Nibyo nashatse kugira ngo tuganire muri iyo myitwarire cyangwa ibyo bigera ku badafite intwaro. Ndatekereza kugira ngo ry'ubwoba kandi abari ibyo barimo kuvugaho. Uyu munsi ibyo ngira ngo tuganireho ubwoba ubwo butera abadafite intwaro Imana yateganirije abana b'Imana. Imana itugirire neza. Ubwoba mu bantu buterwa n'iki? Icya mbere, ibyaha, gutinya urubanza, gutsindwa, gutinya ibihano bikomeye birimo n'urupfu rw'iteka ryose. Ubwoba. Mpagaze aha ngaha maze imyaka 50 ireba, ariko mbere y'uko nkizwa nakoraga kwa muganga, bavuye buriya myaka 20. Noneho nakumva umurwayi yapfuye mu bitaro, kandi ibyo ngibyo nta bitaro bidakoresha. Nkumva ko bakaraje umuntu simuzi, ntacyo nakoze kugira ngo arware, ariko nkumva ko ihapfa umuntu urwaguraje. Ariko maze kwizera, maze kwihana, maze kwakira Yesu umutima wanjye, urwaguraje. Naribateje ko buriya bwoba bwaterwaga n'iki? Ariko ndabyisobanurira nsanga yuko ubwo bwoba ni ukuvuga ngo uyu muntu upfuye, iyo aza kuba ari njye upfuye mba nibutse, mba mbuze ubugingo, kuko ndi mu mwijima. Ariko umwijima uhunze, ariko umucyo uje, maze kwakira Yesu rwagaraje. Haleluya. Amen. Ubwo ibyaha rero bitera umuntu ubwoba. Ibyaha bitera umuntu, icyo cya mbere gitera umuntu ubwoba ni ibyaha. Imana itugirire neza. Icyaha gitesha umuntu agaciro, kikamukamuramo imbaraga zose. Bibiliya ikavuga ngo umunyabyaha ahunga ntamwirukanye. Ibyo biri mu Migani 28:1. Umunyabyaha ahunga ntamwirukanye. Umunyabyaha ni igikandi. Nicyo gituma umujura nta mbaraga agira. Ni umunyabyaha. Umunyabyaha nta mbaraga. Ibyaha bimukamura mu butwari, bikagukamura mu imbaraga. Umunyabyaha ahunga ntamwirukanye. Ubwo ni ubwo umunyabyaha. Ndagira ngo twihute dusome Umwami wa mbere ibice 2:28. Ubwo kugira ngo ry'ubwoba. Umwami wa mbere ibice 2:28 n'urupapuro rwa 322. Muraza kwihangira ngo kugira ngo twihute akayego bari gatoya. Urupapuro rwa 322 mu isezerano rya kera. Abami ba mbere ibice 2:28. Abami ba mbere ibice 2:38. Reka dusome.
makumyabiri dusome nuko inkuru igera kuri Yowabu kandi Yowabu yari yarakurikiye Adoniya nubwo atakurikiye Abusalomu. Yowabu yumvise ahungira mu ihema ry'Uwiteka yisunga amahema y'icyotero uwo murongo gusa. Yowabu ninde? Ni umugaba w'ingabo z'Uwiteka za Isirayeli, niwe mugabo mukuru mu bayobozi ingabo za Dawidi. Dawidi muzi yuko yarwanye intambara, nta ntambara n'imwe yigeze atsindwa. Ahanini ahenshi uyu niwe mugabo w'ingabo ze Yowabu, umugabo w'intwari cyane. Ariko igihe kiragera none hareka kumvira shebuja. Iyo utumviye ukuyobora n'Imana ubiyumviye, iyo utumviye Imana ubugomye, iyo ugomye ni ukunyine uri umunyabyaha ubutwari bwose babushize. Uyu mugabo w'intwari igihe kiza kugera no mwana Dawidi aza kwigomeka bityo ndashaka umwami aramushyigikira. Amushyigikiye nyuma Dawidi yarakiriwe. Dawidi wiyigitse cyo kujya umwami yimika Salomo yimye Yowabu Adoniya arihisha, ariko uyu wowe nawe umutikanye ubwoba buraza, ubwoba bw'umunyabyaha wawe yantwari ihinda umushyitsi iti biracitse. Ubutwari buri hehe? Umugabo w'ingabo ukomeye cyane, abantu bose baratinyaga, ariko yagumye, yacumuye. Iyo wacumuye ku Mana byose birarangira. Kumwe mu nakoraga ibi nagendaga nte abantu baranzi, niba wagumye niba wacumuye. Imana itugiriye neza, irinde. Umuntu arahindagara ngo yisunga icyotero, nuko uza kurutakirira cyane kuroga nta kintu wenda akurikira we arengana, ariko uyu nguyu we amaherezo ye yarishwe. Imana itugiriye neza, Imana idufashe ubwoba bw'umunyabyaha. Ku rundi ruhande gukiranuka bishyira umuntu hejuru, gukiranuka. Haleluya, gukiranuka mwene data, gukiranuka bishyira umuntu hejuru. Tugiye gusoma muri Samweli, igitabo cya Samweli ibice 17 umurongo wa 34. Igitabo cya Samweli basome ni ugusubira inyuma gatoya, urupapuro rwa 776. Samweli igice cya mbere n'umurongo wa 17 34. Reka tubasome ayo magambo noneho tubasanga ikinyuranyo cy'umuntu w'Imana, umukozi w'Imana utinyuka. Haleluya. Samweli waje ku bice 17 n'umurongo wa 34. Twavuze ko ubwoba nibwo nshaka kugira ngo tuvuge. Niba ugenda n'ubwoba ntabwo uzagera. Ikigutera ubwoba kirahari, nibyo turi kugenzura. Aha ngaha twavugira ngo ry'ibyaha, ariko hano turi ku mukiranutsi. Ni ikinyuranyo cya Yowabu n'ubwa kuri Dawidi atangira gutwara. Ibice 17:34 dusome 17:34. Samweli wa mbere. Dawidi asubiza Sawuli ati, umugaragu wawe naragiraga intama za data, iyo zaterwaga n'intare cyangwa idubu zigakura umwana we w'intama mu mukumbi, narahagurukaga nkayikubita nkayiyambura mu kanwa kayo, yavumbukana nkayicakira akananwa nkayifutagura nkayica. Nuko ubwo umugaragu wawe yishe intare n'idubu, uwo Mufilisitiya utakebwe azapfa nk'imwe muri zo, kuko yasuzuguye ingabo z'Imana ihoraho. Dawidi arongera avuga ati, Uwiteka wandokoye mu nzara z'intare n'idubu azankiza no mu maboko y'uwo Mufilisitiya. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Dawidi yanesheje intare n'idubu, anesha na Goliyati kubera iki? Ubu butwari yabuvanaga hehe? Umuntu w'Imana avana he gutwara? Umuntu w'Imana avana he gutinyuka? Ntituhasoma umurongo ndababwira. Samweli wa mbere 13 umurongo wa 14. Imana iravuga ngo imaze kugaya Sawuli, yakoze amafuti, yakoze ibyaha bakundi, kandi yamwikundije amavuta. Iravuga ngo niboneye umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka. Imana yasuzumye isanga Dawidi afite umutima, yaritoje kugira umutima Imana ishaka. Imana igire neza. Aho mwami Dawidi ahavuye, Samweli wa mbere 16 umurongo wa 16 tugiye gushaka impamvu zatuma nawe utinya.
6 Samweli ahera kwenda ihembe y'amavuta ayamusukiraho imbere y'abakuru be uhereye ubwo umwuka w'Uwiteka akageza kuri Dawidi cyane nuko Samweli arahaguruka asubira i Rama. Haleluya, haleluya. Umwuka w'Imana yari muri we akajya amuzaho cyane. Umwuka w'Imana ntabwo ari umwuka w'ubwoba. Niba wuzuye umwuka w'Imana uba wuzuye Imana ubwayo. Imana iri muri wowe, imbaraga n'ububasha bw'Imana biri muri wowe, uratinyuka. Niba mpamvu umukiranutsi ashyira ubwoba nk'intare. Kuki? Kuko muri we harimo Imana ikomeye. Muri we harimo Imana ifite ububasha. Gutinyuka kw'Imana, Imana yititinya. Ububasha bw'Imana buri muri wowe n'imbere y'ibikomeye. Nicyo gituma Dawidi avuga ngo naho ingabo zabambira amahema kuntera, no muri icyo gihe sinzahinda umushyitsi. Haleluya, haleluya. Kubera iki? Kuko umwuka w'Imana yari muri we akajya amuzaho cyane. Bene data, nimushishikarire nimwifuze kuzuza umwuka wera, nimwifuze mu gutinyurwa n'Imana, nimwifuze kugenda Imana iri muri mwe, ukumva Imana iri muri wowe, ukumva Imana iragushyigikiye. Nubwo abantu bakubona bakagusuzugura, ariko Imana iri muri wowe. Ubu ukomerwe cyane na Imana ikurimo. Imana irimo itugire neza. Umwuka w'Imana yari muri we. Hanyuma hepfo gatoya ku murongo wa 17 hepfo ngaho 16 umurongo wa 17 tumaze gusoma gatoya. Nuko Sawuli abwira abagaragu be ati nimunshakire umuntu uzi gucuranga neza umunzanire. Umuhungu umwe aramusubiza ati nabonye umuhungu wa Yesayi w'i Betelehemu, ni umucuranzi w'umuhanga, ni umugabo w'imbaraga, ni intwari kandi n'umurwanyi, aritonda mu byo avuga, ni umuntu w'igikundiro kandi Uwiteka ari kumwe nawe. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Umwuka w'Imana yari muri we, icyo ni icya mbere, kandi hakaba ibigaragaza yuko ari kumwe. Umwuka w'Imana ari muri we. Kimwe cyo Dawidi yari umunyamasengesho ukunda kubana n'Imana, yakundaga kubana n'Imana. Nubana n'Imana niho izaguha imbaraga zayo. Nuko Imana isura abantu ikabaha ikibitsanyo cyitwa umwuka wera kuko babanye nayo, bikabagabira iyo mpano kuko bayihaye umwanya. Yari umunyamasengesho ukunda gusenga Imana, uzi kuririmba, yari umuririmbyi w'umuhanga, uririmba abadayimoni bagahunga. Niga murasoma igitabo kimwe, umudamu yari afite impano yo kuririmba, yahagarara aririmba abadayimoni bagahunga, yahagarara aririmba gusa abadayimoni bagahunga. Mu bantu baje guterana kandi ari imigisha y'Imana. Mwari muzi ko Dawidi muri Zaburi 150 yanditse 20 abazo bose bazanditse, ariko icya kabiri cyazo niwe wazanditse. Kandi Zaburi burya ni indirimbo, ni ibisingizo by'Imana. Yari umuntu uzi kubana n'Imana, yari umunyamasengesho. Cya kabiri witonda mu byo avuga. Umuntu w'Imana aritonda mu byo avuga, ntabwo apfa gukoyora ibonetse byose. Ibije byose ntavuga, bibaye byose ntavuga. Narabaye igihe kimwe ngenda muri bisi, numva umuntu ari kuvuga inkuru muri ADPR itagenda neza muri ADPR. Nza gusanga ari umukristo, ariko ni umukristo w'ikigoryi. Tugomba kugenda uvuga iby'iwanyu bitagenda neza. Ubwo yabwiraga adahitana abantu bose, atabazi n'abatazi. Yesu yari kubazana ku Mana cyangwa yari kubirukana. Yari kwanduza itorero ry'Imana. Niba hari bitagenda neza mu nzu y'Imana, senga Imana. Niba bitagenda neza mu mwene so, senga Imana musengere. Si ukuhanyura igitaramo, si ukucyushya inkuru zibitagenda neza. Ariko umuntu w'Imana wuzi umwuka waritonda mu byo avuga, ntagapfa kuvuga ibibonetse byose, ntakohora ibigambo bitagenda neza. Erega muri Malaki hajya baravuga ngo akanwa k'umutambyi, kandi twese turabatambyi b'ubwabo bizeye Yesu. Akanwa k'umutambyi kagomba kuvuga ijambo ry'ubwenge, ijambo rifasha abantu, ijambo rihumuriza, kuko ari intumwa y'Uwiteka nyir'ingabo. Uri
bavuga ko mu ntambara zose Dawidi yarwanya n'umwami nta rimwe yatsinzwe, nta rugamba na rumwe yatsinzwe, ariko isoko nahagarika mu Imana itugire neza. Dawidi yari azi kubana n'Imana neza, yari azi kuyiramya, kuyigisha inama muri byose, yakundaga kugisha Uwiteka inama. Ntabwo yavuga kwibwira ngo muregeze w'icyangwa reka bavuke ngende njye kurwana nk'uko nanesheje hariya ndongera ngo oya, yagishaga Uwiteka inama. Bivuga ngo nawe gisha Uwiteka inama, urugamba ugezeho, ibibazo bivutse byose, gisha Uwiteka inama. Niba uhagurutse hari aho ugiye, banza wikoreze Uwiteka urugendo rwawe. Haleluya! Banza umenye amakuru urugendo ugiye kujyamo, wikoreze Uwiteka urugendo rwawe, nawe azarusohoza. Imana itugirire neza. Nigeze kubabwira ko igihe kimwe umudamu wanjye yari agiye kujya iburengerazuba, yagiye ku Cyangugu, yarabafashe imwe kandi icyo gihe, noneho asanuka akaza kuri ebyiri, agiye kugenda numva muri gihe biranze, numva nyine yagiye gusohoka gufata ndamugorora nk'uko marana mwicara gifika amaze gusengera, kuko yari yiteguye arangiye ahita aginoya ndabwicaza, maze kumusengera ageze muri Nyungwe, imvura yaguye, imodoka iranyerera, igiye kumujyana hepfo munsi y'umuhanda mu Manga, nanjye kuzituruka epfo iraze nyine yagiye mukomeza ku iraza yikubitisha aho yari ivuye, iyo radikuze cyayizanye yari yamasengera. Haleluya! aba yarahirye mu Manga, niyo migambi Satani yari afite, ariko wikoreze Uwiteka urugendo rwawe. Niba hari aho ugiye kujya, banza usengera, banza wikurikira Imana, Imana ikujya imbere, naho utakumva ngo ibi n'ibi, hari Uwiteka wasenze yumvise kandi harigeze akora. Imana itugirire neza. Yazi kugisha inama Imana buri gihe no kwiringira Uwiteka mu bikomeye. Yarazi guca bugufi agasaba imbabazi mu gihe yacumuye kandi akazisaba neza. Yigeze acumura, ariko Dawidi yarazi guca bugufi. Uzasomeza muri 95 ivuga guca bugufi kwa Dawidi yakoze yacumuye. Yari umuntu, yari umunyantege yaguye mu cyaha, ariko kivamo neza. Yari intwari yo kuba intege nke neza, azi kwibana n'imbabazi, agenda asaba Imana imbabazi neza, asaba Imana imbabazi neza, iyo yose imbabazi neza. Hanyuma kandi yarazi no gutanga imbabazi. Muri make yarakiranukaga ku Mana, Imana ishimwe cyane. Nicyo cyatumye ashira ubwoba, nicyo cyatumye anesha. Nuko uwo ni wa muntu Imana umeze nk'umuntu ufite umutima nk'uw'Imana ishaka. Uwo ni we mutima umeze nk'uw'Imana ishaka. Haleluya! Mbese nawe ni ufite? Mbese nawe ni ufite? Mbese ugenda nka Dawidi? Mbese uragira mu kirenge muke? Imana itugirire neza. Ubwoba habutewe n'ibyaha, cyo nicyo navuga. Hari ubwoba butewe no kumva inkuru mbi. Wakumva inkuru mbi ukumviriza ubwoba. Ibyo biba ku bantu bose. Muri Luka 21:26 ntabwo turasoma. Luka 21:26 haravuga ngo mu minsi ya nyuma abantu bazakuga umutima n'ibyenda kubaho. Abantu bazakuga umutima n'ibyenda kubaho. Amagambo y'inkuru mbi azakwira, hazaza impuha, hazaza ibiteye ubwoba. Biteye ubwoba byabayeho n'ubundi bizaba. Haleluya! Haleluya! Nta biteye ubwoba ntibyabaye mu Rwanda 1994, ariko abantu b'Imana basenze Imana, Imana yabaye Imana yabamaze ubwoba. Ingero ubuhamya bwinshi burahari. Imana yabanye n'abantu ikajya igendana nabo, ari ugiye afashe urugendo aha ariho hose. Abantu b'Imana, Imana yabanye nabo mu bikomeye twahuye mu 1994. Muri Jenoside yabaye n'abahunze kubera nyine bakunze guhunga, ariko abantu b'Imana, Imana yabanye nabo. Haleluya! Imana itinyura abantu bayo, Imana igendana n'abantu bayo, Imana ishimwe. Ariko badafite bya za ntwaro ngo bazamuka umutwe kigakiza. Biraturangira, turakwirwa he, turagira dute? Ariko ntabwo wakagombye kugira ubwoba. Hanyuma ikindi, kuyoborwa na kamere no kwirarira. Kuyoborwa na kamere
imyanzuro yowe na kamere bikaza no kwirarira ingaruka yayo n'ubwoba. Nafashe urugero rero rwo makumyabiri na kane mirongo itanu na kane ni amagambo avuga kuri Petero. Makumyabiri na kane mirongo itanu na kane Petero ari kumwe na Yesu. Yesu bagiye kubaho ko ndetse bazamufata bakamufunga ndetse bakanamwica titekada maze nubwo abandi bose baguhana ntabwo uzaguhana ahubwo n'urupfu tuzajyana. N'Imana zimubwiye arirangiriye gusa yumva yuko we ari intwari gusumba abandi wagenda gake yumva yuko bakomeye arihaririye ati jyewe n'umwami Yesu nubwo abandi bakureka Yesu azabona. Hajya uvuga make hajya uvuga make umuntu ari umunyantege nke. Umuntu n'umunyantege nke ariraririye abivuze muri kamere ye yumva yuko ari intwari n'umuntu asanzwe atinyuka n'ubundi niba akitwara kuvuga n'ikindi gihe yigeze kuvuga ijambo nk'iryo turyemere giherewe Petero ntabwo rwose ntabwo nagusiga. Ariko se muzi uko byagenze bafashe Yesu igihe bamujyanaga batari bose agatima karaje abandi barahunze asigaye wenyine aratekereza ati none se nanjye se ndiwe none se ko namubwiye yuko no gupfa n'izibazo ugapfa ko rye ntazamusiga. Yumva iki ubwoba buraje ariko afatwa na rya jambo yavuye muri kamere na rya jambo ryo kwirarira amagambo uvuga neza kubera akaga ajya uvuga makeya ariko yavuze witonze. Noneho bamukurikira agahinduka bakagera hariya nawe ari bwaje ni ukuvuga bari kugenda aseta ibirenge imitima ibiri umuntu w'imitima ibiri banamuka mu nsaza zose ese ngende ese ndoreye umutima w'ingurube n'abandi bahunze ku none se ko naguze ijambo ko natanze ijambo ategwa na rya jambo yavuze hagiye uvuga makeya. Imana itugire neza uyu nguyu aratinya kubera yo kuvuga ijambo akarivuga muri kamere akirarira. Ahangaha rero igihe cyarageze amateka arahinduka wa Petero wagiye akihakana Yesu ageze hano yaramwihakanye inshuro 3 zose yaramwihakanye ubwoba bwaraje aramwihakanye. Ariko kumva ku munsi wa Pentekote muri stade i Yerusalemu yarahagaze abwira bakomeye ubwoko abayoboye ntabarumva noneho abasirikare n'abayoboye igihugu bose ati wa wundi mwishe mukamuwamba niwe wohereje izi mbaraga niwe wagaragaje ububasha niwe ukoze ubimureba. Haleluya haleluya. Twiyoboye turayoba iyo twihagazeho iyo tugiye mu mbaraga zacu ziratunanira iyo tugiye mu mbaraga z'Imana bigenda neza. Iyo Imana idutinyuye turatinyuka. Aratinyuka Dawidi aratinyuka nani wa Petero aratinyuka avuga amagambo akomeye ariya magambo yavuze ku munsi wa Pentekote abantu 3,000 barihana abategetsi bari aho yaguye ikibaye ntawamufashe ntawamutunze agatoki abantu 3,000 barihana baramubatiza ku munsi wa Pentekote yahawe ububasha n'Imana. Reka uyoborwa n'Imana izakuyobora neza. Reka uvugishwe n'Imana ibintu bizagenda neza. Ariko ibyo uzavuga wiyoboye mu bubasha bwawe bizazamba kuko ntacyo bishoboje. Hanyuma ukuyoborwa n'akamere ukanirarira bihute amatwi mabi arimo cyangwa kutumvira bitewe n'ibyo urarikiye kutumvira bitera amatwi mabi n'ibyo wakubwiye ntukumve kutumvira kumva nabi. Abaheburayo 10:26 haravuga ngo niba dukora ibyaha nkana tumaze kumenya ukuri nta mbabazi tuba dufite uretse gutegerezanya ubwoba umujinya w'Imana. Imana itugire neza. Nashatse ko dufata urugero rurimo muri Luka 22 reka tubasome Luka 22 dusome urwo rugero rw'amatwi mabi. Luka 22 kugira amatwi mabi
reka duhere kuwa gatatu 22 kuva ku 8 dusome. Satani yinjira muri Yuda witwa Iskariyoti, yari mu mubare w'abacumi n'ababiri. Aragenda avugana n'abatambyi bakuru n'abatwara uburyo yabagenzereza kubanda rudahari Imana itugirire neza. Navuze ngo amatwi mabi kumva nabi ingaruka zazo ni ukugora. Uyu ni intumwa za Yesu muri zingahe? Yesu yarigishije yumva ukuri kw'ijambo ry'Imana yarakumvise rwose. Ibitangaza Yesu yarakoze yarabibonye, ububasha bw'Imana yarabubonye, ariko nta matwi yari afite yo kumva Yesu. Nta matwi yo kumva ngo akizwe neza. Umuntu abasha kurimukira mu nzu y'Imana, aho abandi bakirira akahimukira, aho abandi babona ubugingo bakamuhaburira. Yuda uyu nguyu yarigishijwe, ariko ntabwo yafashe inyigisho. Igihe geragera kubera irari ry'ibintu, irari rituma umuntu atumva. Abantu ngo umutima uhuza amatwi ntiyumva. Iyo umutima urangariye ku bindi, ku byo urarikiye ntabwo ibivuga. Ntabwo bigirira abandi umumaro bifata, kuko umutima uri ahantu. Umutima wari ku mafaranga, umutima wari kugira ngo arebe ukuntu yakira kuri Yesu. Uzamutanga umugabane niyo mufata uzabakikase. Yesu nawe ubasha kumufata, afite ububasha turabizi, ubasha kuyamugaragaza, ariko ibyo nibyo yibwira ibyo Imana yamubwira. Irari rimutuma atumva ijambo ry'ubugingo ryo guhemba umutima we, bituma amugambanira. Aramugambanira, bashaka amayeri yose yo kumugambanira, ariko amaherezo yayo ni ubwoba gusa. Bamaze kumufatiyeho se baramufashe, abona baramubambye. Kirashoboka se uriya se yapfuye ngo ntiyawaboneje none ngo nta kundi bifaranga bikamushyira mu musengero baragenda n'Imana. Amatwi nayo wabonetse mu nzu y'Imana, wabonetse muri kibazo, ariko ntiwumvise, kuko umutima wawe hari ibintu bitwaye, kuko hari ibintu urarikiye. Iyo urarikiye ibindi utumva ukeneye Yesu neza, udashaka kwinjira muri Yesu, udashaka kwakira, hari ibyo utumva, hari ubwo utumvira. Ntabwo uzumvira ibyo utumvise, ntabwo uzumva urangaye, urangajwe n'ibyo warikiye, ntabwo uzumva. Ngiyo umutima uhuza amatwi ntiyumva, iyo ufite ibikurangaje ntabwo wumva, kandi iyo utumvise ntiwumvira, kandi iyo utumviye ni ibihano gusa no kurimbuka. Imana itugiriye neza. Amatwi mabi ateye ubwoba, ingaruka zajya zamubayeho nizo zamubayeho. Icyo naherutse gitera ubwoba ni ugutinya abantu. Gutinya abantu bikuzanira ingaruka. Imigani 29 n'umurongo wa 15 haravuga ngo gutinya abantu bikuzanira mu mutima. Uri umuntu w'Imana ariko uratinya abantu. Gutinya abantu bigusha mu mutego. Ahandi bakaba gusanizira ishukuru cyangwa rw'ikinyarwanda. Gutinya abantu biracuruza. Gutinya abantu bikuvana mu mwanya mwiza w'ururimo. Gutinya abantu bigutesha agakiza. Gutinya abantu birakurimbuza, kandi wari umuntu w'Imana. Warabonye ubugingo, gutinya abantu bikakurimbuza. Imana itugiriye neza, Imana idufashe. Ndagira ngo dusome umurongo nifika gusoma wa nyuma, iri muri Yeremiya 38:4, irimo gusoza. Yeremiya 38:4, reka tuhasome n'urupapuro 188. Yeremiya 38:4, ngokora magana 188. Dusome. Nuko ibikomangoma bibwira umwami biti, turagusaba ngo uyu muntu yicwe, kuko aca intege z'ingabo zisigaye muri uyu murwa, neza abantu bose ubwo babwira amagambo ameze atyo. Buriya niyo bavugaga, kuko uyu muntu adashakira ubu bwoko amahoro, ahubwo ni amakuba. Umwami Sedekiya aravuga ati, dore ari mu maboko yanyu, kuko umwami
atari babasha kugira icyo ababuza atinya abantu. Nuko bafata Yeremiya bamujugunya mu rwobo rwa Malikiya umwana w'umwami rwari mu rugo rw'inzu y'imbohe. Bamaze amanuza Yeremiya imigozi kuri urwo rwobo nta mazi yari arimo keretse ibyondo gusa. Nuko Yeremiya asaya mu byondo. 7. Nuko Ebedimeleki umunyetiyopiya wari inkone akora mu nzu y'umwami yumvise ko bashyize Yeremiya mu rwobo. Ubwo umwami yari yicaye mu irembo ry'Abenyamini. Ebedimeleki ahera asohoka mu nzu y'umwami abwira umwami ati, mwami nyagasani, abo bantu bakoze nabi ku byo bakoreye umuhanuzi Yeremiya byose bakamujugunya mu rwobo. None agiye kugukemura n'inzara kuko ari nta mutima usigaye mu murwa. Nuko umwami ategeka Ebedimeleki w'umunyetiyopiya ati, ukure hano abagabo 30 maze mujyane muvane umuhanuzi Yeremiya mu rwobo atarapfa. Uyu mwami niwe mwami w'igihugu ufite ijambo, ariko abantu baramuganje batinya yishe umuhanuzi w'Imana kandi bavugaga iby'Imana anakamujugunye mu rwobo. Umuntu aratinyutse w'umugaragu watoya mwami ntabwo ari byo abantu mumenya agatege agategeza ko ari mukure yamu kuki yatanze tegeko kuki yemeye ko mumenya gutinya abantu atinya ingabo gutinya abantu bituma umuntu arimbuka yari yaramenye nawe gutinya abantu bituma umuntu acumura kandi yari yarahagaze neza. Uyitinya abantu tinya Uwiteka. Imana tugire neza, Imana idufashe. Bibiliya ikavuga mu Byahishwe 21 ngo abanyabwoba n'abatizera n'abakora ibizira umugabane wabo umunyagakuru. Niba ugenda n'ubwoba uzarimbuka. Abanyabwoba guhamya Yesu, abanyabwoba kugaragaza aho bariho, abanyabwoba bazarimbuka, abanyabwoba bakoresha ibyaha n'ubwoba. Mu gusoza umuti ubwo ijambo nabarinze ni imyitwarire iba ku bantu badufite za ntwaro twavuze z'Imana. Umuti ni uwuhe? Muri Samweli wa mbere 12 twasoma amagambo ntabwo umuntu twasoma, ariko ni igihe Dawidi yabwiraga Goliyati unteranye icumu n'agacumu, ariko nguteye mu izina ry'Uwiteka Imana y'ingabo z'Isirayeli wasuzuguye, kandi uyu munsi ndakwica mu gihanga. Haleluya! Dawidi ni umusore w'imyaka 16. Abagabo bakuze bafite ibigango bafite ubutwari byabananiye barisha mu byobo, ariko ahagarara imbere ye. Dawidi Goliyati yari umusozi, ntabwo yari umuntu, yari afite metero 3. Ntabwo yari umuntu, yari umusozi ugenda abantu barebare ntabwo yari metero 100, kandi yari ikigabo mbega y'umusozi ugenda. Ariko muhagaze akana k'imyaka 16 ati unteranye ibyo bitwara, ariko ugiye gutera mu izina ry'Uwiteka Imana ingabo Uwiteka Imana y'ingabo z'Isirayeli wasuzuguye. Nuko iyo bafite irihe mu kwizera ngute ni izina ry'Uwiteka niyo rimpimye kurwanya. Araza ukwizera agenda kandi kuri umutima y'umuneshi. Kuki? Kuko Uwiteka ari muri we, kuko imbaraga z'Imana ziri muri we, kuko ubasha bw'Imana muri we. Aragenda agira n'amutsinde imwe rimwe, ariko cyera kubikubita hasi ku gihanga. Kubera iki? Kunesha super Uwiteka. Urugamba somba ni Uwiteka. Mutinya abantu kuki? Muri bo matinya abantu mwiruka mu mazuru. Niko Yeremiya kugeza mutone mwivuga kuki mutinya abantu, ariko iyo nta mbaraga ziri muri wowe, iyo urugimana utuziye muri wowe uratinya. Nuko kwizera kumara 18 ni amagambo yavuze mu Kalebu, ariko muri Uwiteka twishimira bariya abantu ntabwo bashaka kugera yacu. Ni Uwiteka twishimira gutsinda n'ukwacu bariya ntacyo bakinya, ariko twebwe turi kumwe n'Uwiteka Imana yacu. Haleluya! Harimo kugize kwizera kugana kandi ntabwo tasinapi nta kitatwumvira imisozi twayibwiye ngo igende ikagenda. Haleluya! Imana tugire neza, Imana itumare ubwoba. Ubwoba buterwa n'ibyaha, icyo ni kimwe, buterwa n'ibyo byose navuze simbisubiramo, no gutinya abantu. Muri make ubwoba buterwa no kutizera, kubutunzi ubuntu bw'Imana. Dawidi twumvise icyatumye ubwoba, na n'uyu munsi wa none Imana ajya nawe umere nka Dawidi.
umwuka wera. Imana igutinya imbere y'abantu, Imana igutinya imbere y'ibikomeye, we gutinya ibiteye ubwoba, kuko Imana itera ubwoba kuko iteye ubwoba rwose. Haleluya. Abavuga dusenge, abavuga dusenge, ujya mu mirimo. Ariko ntabwo mutaje ukatekereza ese yewe ndatinyutse cyangwa ndagenda n'ubwoba. Yesinga ntinya abantu, yesinga ntinya ibikomeye. Ese igituma ntinya ni ikihe? Aho ntiyarimwe muri ziriya mpamvu, muri makeya cyane no kubura kwizera. Gutinya ubwoba uterwa no kubura kwizera. Ariko iyo umwuka w'Imana ari muri wowe, iyo ubuntu bw'Imana bukuzuye, nta mpamvu utanga ngo ndakennye, ngaba ngawe meze bitya. Azwi Imana irakomeye kuko ibikomeye. Ubasha kose n'ubw'Imana, reka twuzure n'Imana, reka dusaba umwuka w'Imana yuzure mu bugingo bwacu. Kandi niba twaragize intege nke, duce bugufi nka Dawidi. Yari impuhwe gusaba imbabazi, yarazi guca bugufi agasaba imbabazi. Nawe usaba imbabazi Imana kubera igihe ugiye guhamagara. Ariko ndagira ngo dusenge Imana yitekerezeho, tugiye kwitekerezaho. Kandi tumara gusenga ndasoza, reka ntangire itangazo y'uko abasheshe akanguhe ku wa gatanu tuzaterana, kandi abakuze abageze igihe cyo gushyingiza, abo mwese muzaze. Imibiri yacu ikeneye gufashwa, kandi umuntu ukuze akwiye gusaza nk'ubuki, akwiye gusaza nk'urwagwa. Tukeneye rero yuko abantu bacu tubabwira impamvu zituma umuntu asaza neza. Haleluya. Reka dusenge Imana tujye mu mirimo. Mwagize neza kuboneka imbere y'Imana. Umuyobozi wacu watuyoboye Imana umugisha, asigaye umwanya uhagije. Abaririmbyi bacu baturimbira indirimbo bijyanye n'ijambo twaganiriye. Nawe wese waje wazanywe n'Imana kugira ngo wakire aya magambo, dukeneye impano z'Imana kugira ngo twe tugende ibokoboko, tugenda ubwoba. Ibokoboko kugenda ubwoba bihe n'urugamba kudahirwanisha. Ariko Imana yatanze impano isuzigire, kandi yambere no kwizera. Muzamurira gusenga Imana. Data wera Mwami mwiza,